tunakataa vikundi vya makabila, tunasema tukue kitu kimoja kwa kujenga usalama wetu na maendeleo yetu ya Kongo. Turamagana amacakubiri ashingiye ku moko, ahubwo dushyire hamwe duharanire ubumwe mu kubaka umutekano n'iterambere ryacu. Itsinda riyoboye ibikorwa by'ubukangurambaga ku rwego rw'intara rikomeje ibikorwa byaryo nk'uko bisanzwe mu mujyi wa Goma kuri uyu wa kabiri tariki 24 Kamena 2025. Urubyiruko rugera kuri 20 ruturuka mu gace ka Majengo muri Karisimbi rwagaragaje ko rwifuza kujya mu mahugurwa y'igisirikare cya AFCM 23. AFCM 23 na mimi napenda nije contribute kubenye batajenga inchi. Nifurahi juu mimi nakiaje ya role mu chama ya AFCM 23 ambao inagombola FARDC ilikuwa natutatiza. Hakuna mali ni kaza na hakuna mali ni flate, mais c'est ma propre volonté qui m'a jugé. Njyewe nta wampatiye kujya muri aya mahugurwa, nta wankubise, n'ubushake bwanjye bwatumye ninjira muri iki cyama. Uku kugira ubushake bwo kwiyunga ku cyama cya AFCM 23 kuri urubyiruko rwahitwa Majengo muri Goma nibyashimangiwe n'abandi baturage batuye muri ibi bice, bemeza ko uyu munsi hari amahoro ugereranije nuko mbere byari bimeze. Nasie bamuzee nasie tunafurahi kwa kitu tunashimeni hapa tuko tunasikia neno yake. Na babiana natwe nk'abasaza turishimye kuba turi kumwe n'abandi turi kumva ibijyanye n'ibiganiro bigutangirwa hano. N'aba jeune ndabashishikariza ufite imitekerereze mibi agira imitekerereze myiza yiha umurongo. Sikirite huko iko mzuri. Hakuna shida kabisa. Masasi atushike masasi tena. Umutekano hano umeze neza, nta kibazo na kimwe gihari. Amasasu yo ntabwo tukiyumva rwose. Hambere aha ntabwo twaryamaga, ariko yaba no muri iki gihe turaryama tugasinzira. Mimi nilikuwa kwa meeting ya leo, nilikuwa participate kwa meeting ya leo. Nilifurahisha sana kwa morale yenyewe natupatia. Muri inama yabaye uyu munsi naje muri inama gusa nishimye bitewe n'ibiganiro byahatangiwe. Byadushimishije, turumva twishimye. Abajene wabonye ko bagaragaje ubushake bwo kwinjira mu gisirikare cya AFCM 23 bakitabira amahugurwa y'igisirikare. Ibiganiro byatangiye hano mu by'ukuri byari byiza kuko nibyo byakoze urubyiruko ku mutima, bituma bagaragaza ko bafite ubushake bwo kujya kwiyunga ku barwanyi ba AFCM 23. Nta muntu n'umwe bigeze bahatira kujyamo, ariko urubyiruko kuko rwari rwamaze guhabwa inyigisho bose bitewe n'ubushake bwabo, bahise bagaragaza ubushake bwo kujya mu mahugurwa y'igisirikare. Mimi ninashukuru kwanza kwa kuona usalama wa amani ulirudia kwanza. Ile nimeshukuru sana. Njyewe ndashimira cyane bitewe nuko amahoro n'umutekano muri aka gace byongeye bikagaruka. Ibyo ngibyo ndabishimira cyane. Kwa sababu tulikuwa tunaishi na hapa hivi mu nyumba unasema ubu ngubu dufite umutekano, uraryama, buri wese afite amahoro. Theo Ruremesha, umuhuzabikorwa wa AFCM 23 ushinzwe ubukangurambaga ku rwego rw'intara, yavuze ko imiryango ikinguye no ku rundi rubyiruko rwo muri ibi bice rwifuza kuba rwakiyunga n'abo barwanyi ba AFCM 23. Ni ibiganiro byashojwe na morale iri ku rwego rwo hejuru.
Turabashimiye cyane. Uyu ni umusozo wacu w'iyi nkuru, aho twari turi mu mujyi wa Goma, hano ni mu majyaruguru ya Kivu, ahitwa Majengo muri Karisimbi, aho urubyiruko rugera kuri 20 wagaragaje ubushake bw'uko rwifuza kujya mu mahugurwa y'igisirikare cya AFC M23. Njyagoro ubuyobozi bwa AFC M23 bushinzwe ubukangurambaga butangaza ko imiryango gifunguye no kurundi rubyiruko ruri hirya no hino.